Iwaka bisobanura iki? Isobanura kurenga ibyakubayeho, ibyagukomerekeje, ibyo wahombye, ibikomere ufite mu mubiri wawe, abo watakaje, ibyo byose ukabirenga, agahinda nikaguherane, hanyuma ukajya ubyibuka, ariko unagendera ku cyerekezo cy'igihugu cyo kwiyubaka, twubaka u Rwanda rwiza, rutarimo ingengabitekerezo, rutarimo amoko, buri munyarwanda wese afite mu ijambo. Urumva muri gereza, buriya muri gereza abantu bose barareshya. Wajya kugufunga muri gereza warakoze jenoside warishe abantu imbaga, waranayiteguye. Hari abateguye jenoside bari kuri burundu, bafunzwe imyaka 29, hafunzwe 95, urumva bari kuzuza za 29. Hariho n'abashobora kuba bujuje 30 bateguye jenoside bayikoze, harimo abantu bagize. Nk'uko hari abafunzwe bakoze jenoside n'ababaye mu bitero n'abateguye, basabye imbabazi bakemera ibyaha n'abanyamakuru bari hari aba bakoze, ikabafungura n'abanyamakuru, hari abantu b'ingeri zose. Muri gereza rero abanyuru bambaye umwenda umwe wa gereza, umuryango ni umwe binjiriramo, wakwinjira wibye telefone, wakwinjira wishe umuntu, wakwinjira urakoze jenoside. Muri gereza abanyururu bose ni abanyururu. Ibyo rero twarabibonye, ukeretse nanjye wari ufite imyaka 14, n'abari bafite n'umwana buriya w'imyaka 10, muraganira akakubwira ati nayo mfite imyaka 10, nabonye abantu bapfuye, nabonye abantu mu mazi, nabonye duhunga. Agaruye situasiyo n'uw'imyaka 10 akakubwira ibyamubayeho, n'uw'imyaka 8 ashobora kugarura situasiyo akayikubwira. Ibyo rero byarabaye, ntawe utabizi, utabizi kereka uwa nyuma. Yesereka nongere mbasuze kandi mbifurize gukomera mu bihe turimo byo kwibuka abacu bazize jenoside yakorewe abatutsi mu mwaka 1994. Mbifurize gukomera, mbifurize kandi gukomeza kwibuka twiyubaka mu ngeri zose, haba mu mirimo dukora yacu ya buri munsi, haba mu madini dusengeramo, haba mu bucuruzi dukora, haba mu ivugabutumwa iryo ari ryose dukora. Uyu munsi rero mbifurije gukomeza kwibuka kandi twiyubaka. Ku nshuro ya 30 hakozwe byinshi, hubatswe byinshi, ni nk'uko nanone mu gihe cya 94 muri jenoside yakorewe abatutsi hashenwe byinshi. By'umwihariko naje kuganira na Apotre Joseph Yongo. Yongo, komera. Komera nawe eminyawe. Hanyuma hakomere umunyarwanda wese ahari, hakomere abarokotse jenoside yakorewe abatutsi, bakomeze kwibuka, ndetse n'abanyarwanda muri rusange biyubaka. Kwibuka wiyubaka bisobanura iki? Isobanura kurenga ibyakubayeho, ibyagukomerekeje, ibyo wahombye, ibikomere ufite mu mubiri wawe, abo watakaje, ibyo byose ukabirenga, agahinda nikaguherane, hanyuma ukajya ubyibuka, ariko unagendera ku cyerekezo cy'igihugu cyo kwiyubaka, twubaka u Rwanda rwiza, rutarimo ingengabitekerezo, rutarimo amoko, buri munyarwanda wese afite mu ijambo. Hanyuma dukora n'imirimo y'amaboko nk'uko wari ubivuze, turi mu kazi, turi mu ivugabutumwa, turi mu masengesho, turi mu bikorwa bitandukanye, turi mu itangazamakuru, dufite inkovu twibuka, ariko tunataka twiyubaka. Twiyubaka. Apotre ari benshi bagiye bazitare koko Apotre Yongwe emi uzamusure cyangwa se urabiziko n'umuntu najyaga nifuza kwibaza ko Apotre we bimeze bite, ubuzima bwe buhagaze gute, wowe ubuhamya bwawe ni ubuhe, wenda umuntu yakumva Imana yakurindiye he, n'umuryango bimeze bite? Ubuhamya bwanjye ndi umunyarwanda ukunda u Rwanda. Ubuhamya bwanjye ndi umuvugabutumwa, narabutanze. Ubundi ntabwo ndabutanga, uracyari ibanga. Kubera iki? Hari umuntu wakubaza ati kubera iki, ati wenda nka Apotre nk'umuvugabutumwa hari byinshi yahuye nabyo muri icyo gihe. Urumva? Yego. Urumva ubuhamya bwanjye ni uko Imana yankuye mu byaha, impindura umukristo, ndakizwa,
impindura umwana w'Imana hanyuma ibindi nta bundi mfite nta buhamya bwa nta buhamya bujyanye na genocide mfite ahubwo mfite ibyo nabonye n'ibyo nanyuzemo yego hanyuma ariko ibijyanye n'ubundi buhamya kuri wowe kuri je ntabwo ibyo wabonye rero byari bimeze bite byari bihagaze bite dore sinzi wende imyaka genocide yabaye wowe ufite ubwawe ku giti cyawe ariko ibyo wabonye byari bimeze genocide yabaye mfite imyaka ndakeka ari 14 niba atari 13 sinkoze imibare neza yego urumva nari umwana ukanurureba hanyuma icyo twavuga ko genocide yabaye yego ntabwo twakwifatanya n'abavuga yuko itabaye sinzi niba umuntu yabyita ubushizi bw'isoni n'umuntu yabyita ubukunguzi umuntu yabyita gushinyagura uko wabyita kose igihugu cyagwiriye n'umwijima abantu barapfa ibihumbi utabara amaraso arameneka mu gihugu hanyuma iyo kigeze imana yuna muri cumu kubwa leta y'ubumwe bw'abanyarwanda hanyuma genocide irahagarikwa umuntu ushobora kuvuga ko genocide itabaye ko abantu batapfuye mu Rwanda ibyo ni ugufobya kandi nabyo hari urwego rushinzwe kurwanya abafobya ndetse n'ibihano n'amategeko arahari n'amasoye warabyiboneye niyo mpamvu uvuga ngo genocide yarabaye kandi koko yarabaye amateka nibyo tubona nibyo twumva ku batari bariho ndetse nabari bariho yarabaye mu byo wabonye n'amaso yawe ushobora kubwira umuntu ukavuga ngo ibi bintu ngiyewe ku myaka nge 14 nabonye sinifuza ko bizongera gusubira mu gihugu cyacu ntabwo twinjiramo ibyo twabonye nibyo abanyarwanda nyine bari kwibuka kuri uyu munsi abantu barapfuye buzura mu gihugu induri iravuga abantu bahunga igihugu abantu baraturongera mu gihugu kuko ikoze icyaha ni ubugome kandi icyaha cyica umutekano yuko z'icyaha uhemukiye uwagikoze nawe ubwawe umutekano wawe ugapfa kuko icyaha kibuze umutekano ukiwe ugikoze niyo mpamvu Gahini yamaze kwica muri umunawe yirukanka ajya kurira igiti kugeza ubwo yimanitse mu giti arapfa icyari ibyariho byarakozwe abatutsi barapfa muri genocide basahura ibyabo ayo namakuru abantu bose bazuye amaze gukora ibyo byaha nabo baratorongera bajya mu mashyamba ibyo byaje kubyara impunzi nyinshi mu gihugu urabizi zagiye za Tanzania za Burundi mu nkambi zitandukanye hanyuma ya gikongoro za Kongo ukitwaga Kongo cyase Zaire ibyo byose ni ingorane abanyarwanda banyuzemo batewe n'ubuyobozi bubi kandi abantu bahungaga icyaha ibyo rero nabonye ko igihugu cyari cyarapfuye nk'uko perezida ajya abivuga ariko Imana irakizura igihugu gisigara ari amatongo cyuzuye ibyatsi cyuzuye ibihuru mihanda irasenyuka ibikorwa remezo birasenyuka ntawaruzi kwaho tugeze twagomba kuzahagera amatorero arasenyuka abapasiteri barahunga bya biraba mu nsengero ibyaha biraba mu magereza ibyaha biba ahantu hatandukanye satana abadayimoni bose bo ku isi bamanukira muri iki gihugu baje kunywa amaraso y'abanyarwanda ibyo rero twarabibonye ukeretse nanjye wari ufite imyaka 14 n'abari bafite n'umwana buriya w'imyaka 10 muraganira akakubwira ati nayo mfite imyaka 10 nabonye abantu bapfuye nabonye abantu mu mazi nabonye duhunga agaruye situation w'imyaka 10 akakubwira ibyamubayeho n'uw'imyaka 8 ashobora kugaruye situation akayikubwira ibyo rero byarabaye ntawe utabizi kereka uwa nyuma kandi nawe harya 30 urayujuje eme urayifite eme ntago nyeka kuyifite ariko ushaka ko uyifite urumva rero ibyo byarabaye amakuru yo dufite ni amakuru ubujya amakuru mfite amakuru ya nyuma y'imyaka 12 kuko narireberaga nabonye ko igihugu gisenyuka ndi mutoya ariko ntabizi nari naragera i Kigali hanyuma mbona rero n'uburyo igihugu cyubakwa warabibonye nabonye igihugu uburyo cyubakwa apotre
mu myaka yawe wabonye igihugu gisenywa wabonye abatutsi bicwa wabonye abatutsi bahunga wabonye inzu zabo zisenyuka wabonye imitungo yabo isahugo ndasimvuga ko wenda capacity y'ubwonko bwawe yari nini cyane ariko uyu munsi hari uvuga ati ndi kureba potre hari ibyo yabonye I West wasuye iwe yari meze gute muri cyo gihe jewe se yego iyo ushaka kumbaza ni situation na situation nyine nari umwana uri kumwe n'ababyeyi yego kuko abanyarwanda barahunze nahunganye n'ababyeyi muhamya buriburi nashaka kuvuga yego hanyuma natwe imana iraturinda aho twari hungiye turacyariho turi basimye amen nubwo buhamya bwanjye murataha turataha turaza dufatanya n'abanyarwanda kubaka igihugu mfite ababyeyi papa afite imyaka 90 mama afite 88 hafi aho papa ahubwo yatangiye 91 mama afite kuko arusha mama 3 turataha turaza nyine hanyuma no muri iyo myaka nibwo nayise nzi Kigali kuge naje Kigali 93 nyuma y'umwaka genocide hagati y'umwaka genocide irangiye niho naje Kigali avuye mu cyaro nzi Kigali ntangira kwataka mu mujyi wa Kigali urumva ko maze imyaka myinshi nakora ni anniversaire y'imyaka 25 maze Kigali urumva nabaye nkakavukire ubwo rero amakuru nzi ya nyuma ya genocide na y'i Kigali ntayo mu cyaro nzi njya mu cyaro rimwe mu mwaka cyangwa kabiri yego uvuye mu cyaro muvuye mu buhunzi mugarutse mu cyaro nyuma uhisuza mu mujyi wa Kigali winje mu mujyi wa Kigali ari umujyi umeze ute ari umujyi usute ari umujyi umeze gute yewe ninjiye mu mujyi wa Kigali 95 hagati 95 n'96 umujyi abantu bose bafite ubwoba urone umuntu wese wabonaga ari warokotse genocide wamubonaga mwihungabana ari wasigaye mu gihugu utararokotse genocide yari afite ihungabana ari impunzi yatahaga yari ifite ihungabana hari amakarisi utagombaga kwijyanamo yarahindutse ibihuru mu mujyi yarahindutse ibyatsi hari nimugoroba umuntu wese yari rukankaga gataha kuko wabonaga ko ari ikibazo wajyaga kuntu kumva induru iravuze ati nguni bamufate ako kanya ukajya kuntu ukabona habonetse umuntu arashakuje ati dore umuntu wanyiciye abantu kandi ko ugasanga yarabishe hirya ukabona ati dufashe interahamwe kandi koko bakaba baramufashe baramuvumbuye 1995 urumva hari ibintu byinshi bitandukanye abantu bafite ibikomere ku buryo ureba mu maso yabo ukabona bafite ibikomere waribagana ukabona buri muntu wese urebye ukabona afite igikomere undi ukabona afite igikomere ku buryo wibazaga ngo ibikomere abantu babikizwa n'iki Nikienda gatandatu wajyaga mu rusengero ukabona umuntu wese arakanura gutya ukajyari ukavuga jyewe urumva ni na muri ayo imyaka niho natangiye gukizwa ukabona umuntu wese akanuye gutya ukabona ko umuntu wese afite igisebe ku mutima igisebe ku mutima no mu mujyi umuntu yavugaga bikeya ari busubiremo ukabona ko ari uwaje mu mujyi afite igikomere ari ufite umute ari urinze umutekano afite igikomere ukabona ko ari uvuye mu cyara afite igikomere ari uwashoye igitoke cye afite igikomere afite n'ubwoba ari uwarokotse afite igikomere kandi nyuma urumva hari usaku leta yari ihanganye n'impunzi ziri muri Congo iziri za Gikongoro iziri za Tanzania iziri za Burundi wibaza ngo igihugu kizongera kubaho gute politiki rero urumva icyo gihe byari bikomeye je ni nayo umwaka natangiye kubwiriza ubutumwa mu muhanda kuko wabwirizaga ubutumwa mu muhanda nari mfite ingoma nambaye mu ijosi n'urukazabiryo ngo ngenda mvuze ingoma mu muhanda ni karahiye akazo ka daimoni mbwiriza mu muhanda wabwiriza mu muhanda ukunga umuntu araje kubwiye ibintu ugacanganyukirwa undakaza akakugwinuka agacanganyukirwa undakagukubita urushyi undakagutera undakagusomesha itabi bararimpaga itabi hariya mu bigogo bakansomesha itabi ndi kubwiriza bati burururu buri wese avuga mbese ubona ko harimo ibibazo bikomeye ntabwo bakubanaga nk'umuntu ufite ihungabana jyewe gutangira kubwiriza muri urumva icyo wakoraga 95 96 97 kidasanzwe havagamo amagambo atandukanye
bamwe bati uriya bisha abantu biwe none yaracanganyukiwe abandi baturi umenya ari amarasa mukurikirana abandi bati kwari umwana biriya ni ibiki byo winjiyemo nta numu imana yari ibishye mu mitima y'abantu sinzi niba kukumvise imana nayo ubwayo yari yarabihiye abantu umuntu akubwira ati 95 96 nakubwira ati imana ubundi uvuga imana ibaho hari nkano yari ndikubwiriza mu mwana umuntu arambwira ati imana ibaho iyo mana ubwira aba bantu bakuzengurutse mu muhanda ibaho amaraso y'abanya miliyoni irenga ipfa y'abanyarwanda iyo mana yari iri abantu bapfiriye mu nzu zayo muri kiliziya imana iri imbwa zariye abantu mu gihugu cyose imana iri kuvuga imana byari bigoye kubwira abantu ko imana ishoboye kwibabarira kubwira abantu ko imana ivura ibikomere yari intambara ikomeye abapastori bari bari icyo gihe batakoze genocide bari barasigaye bakeya mu nsengero bari bafite akazi gakomeye ko kubwira umutima ubabaye ko hari kiri ibyiringiro bwo kubwira igiti cyatemwe ko gishobora gushibuka hari agahinda n'umubabaro burabwiriza gutuma umuntu akagwira ati iyo mana uvuga irihehe imana ivuga urayizi mbese umuntu wese akakureya muri sanse ye ibyo si ibyo wakoze bigukurikirana kabiri cyangwa n'ihungabana ry'ibyakubaye cyangwa nawe urajijisha abantu ivuga butumwa icyo gihe ryari rigoye ku mutoya ku mukuru ku mwana imana yari yarabihiye abantu bafite isesemi utababwira imana ariko icyo bibiri ivuga ubutumwa bwiza n'imbuto itagira gute itabora idasaza ubwira ubutumwa umuntu ababaye adashaka kubwumva afite agahinda yumva yanagukubita urushyi ariko yagera mu rugo akazi ka mwuka wera wa mwuka wera akaguma kubwira ati nyamara rya jambo imana yakubwiye wakwihana wababarira wareka iyo migambi mibi wareka kugambirira kwihorera wababarira ibyaha wajya mu rusengero ugashima imana ko warokotse nawe wowe wagaragaza ibyaha wakoze wakwihana wakwerekana aho abapfuye aho bari abo wishe wamara kuberekana bagashyingirwa mu cyubahiro umwuka wera sigara bwiriza bwa butumwa wavuza abantu bashaka kugukubita abantu bashaka kukwica umwuka wera sigarana umurimo wo kubabwiriza abantu rero bose bari bashaririye nabonye rero abantu bashaririye mbona ujya no kubona ukabona ati nguwo ni mu mufata ukabona bavumbuye umuntu batidora umuntu ugahura n'umuntu agahita avuza induru ati umuntu akaba ari kugenda ukabona umuntu avuga ijuru ati dore umuntu wanyiciye abantu bakamufata ku kanya bakamujyana kumufunga ureba kurumva hari operasiyo yo gufata abantu bagiye bica abandi mu gihugu abavuye mu cyaro bahungira I Kigali n'abari abakoze ibintu bitandukanye hari hinduru itandukanye nta byiringiro rero by'itorero icyo gihe abantu babonaga kubera ko mu matorero hicuyemo abantu benshi icya kabiri hariho n'abandi bantu urumva hari ibikomere by'abantu bapfuye muri genocide miliyoni irenga abantu barabuze ababo hari ikibazo hari ibibazo biguye mu mujyi wa Kigali ntiwari umujyi wo kugendwamo ntiwari umujyi wo kuraramo ntiwari umujyi wa ibice bimwe nta matara hari nta mazi hari ubona nta n'abantu bahari benshi utambuka ukarenga imirambo oya imirambo y'abantu yo gutambuka buriya FPR yakoze ikintu gikomeye bakimara gufata ubutegetsi ntabwo watambukaga ngo urenge imirambo hari uburyo byari ibyo byose nk'abantu bari bafashe ubutegetsi ntabwo wafata ubutegetsi nurangiza ngo uce ku murambo uryamye mu muhanda wihorere byari ibyo byose muri bwa butegetsi wafashe woruganiza naho wa mubiri w'umuntu uzajyana ukawushyira ariko byari bihari iyo babonaga umuntu bageragezaga gushyiraho igitaka bagatwikira mu cyubahiro cy'uwo muntu abandi bakagira aho babashyira ari nabwo byaje kurangira nyuma hafashwe icyemezo cyo kubaka inzibutso ziko babanjije gushyingura abantu ahantu hatandukanye nyuma minisiteri ibishinzwe yakwemeza inzibutso bagenda bubaka inzibutso ahantu hatandukanye mu rwego rw'umurenge mu rwego rw'akarere baje gutangira bakura imibiri mu rwego rw'umurenge bashyira mu nzibutso z'uturere urumva icyo gihe nyine
ariko amakuru nyine nuko byari bimeze byari bigoye rero icyo twivugiye ku bya gospel ntabwo twabonaga nta byiringiro bya gospel byari bihari nta nibyiringiro byo kuvuga ngo Kigali zaba Kigali yingiye umuntu azaba muri Kigali ajyame abyuke mu gitondo ajya hashaka ajye mu kazi ke we utambuke na ukubwiye ati wantera hamwe utambuke na ukubwiye ati wa muhutu we na ukubwiye ati wa mututsi we abantu babane mu mahoro wa mutwa we abantu babane mu mahoro shareka nkubwize ukuri sibyo watukuru kwavu ntiyavuga kuri kwavu rutazi kwiruka ibyo mvuze urabyumva nabyo watukuru kwavu ntiyavuga kuri kwavu rutazi kwiruka mu byukuri aba bagabo barakoze iyi leta yarakoze ukurikije aho ibintu bigeze noneho rero urumva yewe umujyi wagiye ukura nkureba rero muri nakoraga ka kazi nari ntaraba umuvugabutumwa akabaye icwende nikoga ubwo urumva nanjye nari mu mujyi nyine nkuraramo dore ko nanawuraragamo abantu batashye mu mujyi nawuraragamo nkukata kuba mu mujyi umeze gutyo muri bwa buzima cyangwa se kuwusohoka muri ubwo buzima bwa Jenoside akora abatutsi igihumbi kimwe magana cyenda mirongo icyenda na kane ubuzima bw'ubuhamya bwawe abantu benshi barabuzi kubaho noneho muri ubwo buzima ku bantu bafite ubwoba ku bantu bafite ihungabana ku bantu bataragira icyizere cy'ubuzima kuba mu buzima wabayemo abantu bazi ubuhamya bwawe ariko ukaba muri buriya buzima abantu bataragira mu bantu bagifite ubwoba bw'ubuzima bagifite ihungabana batarabona icyerekezo cy'ubuzima oya buriya iyo uri umupagani uri umupagani ubundi umupagani nawe bameze nk'intare yavuye mu kibira umupagani wameze nk'intare yavuye mu kibira mwese nkanjye igihe urumva mfite imyaka cumi n'ibiri nabaye mu buzima bwo mu muhanda rero ubuzima bwo mu muhanda twabayemo mu muhanda nta muhutu ubamo nta n'umututsi ubamo mu muhanda ni ubuzima bwo mu muhanda kuko niwiba umuntu aragukubita ingumi ntareba ngo uri umuhutu uri umututsi polisi nigufata iragusekura ntireba icyo urimo ireba uwo wibye cyangwa uwo wahemukiye ibyo rero by'amoko ku muntu wabaye mu muhanda buriya ntawe ubigira nta munywara umujyi cyangwa nta muntu wanyweye urumujyi akanywa kora akanywa akanyanga akarara mu muhanda abindana n'imbwa n'abapolisi uza kubaza iby'amoko ntabwo abizi we acungana n'uwo yibye kandi iyo agiye kwiba ntarobanura ntabwo ngo ndiba uyu ni mwene wacu si mwene wacu ahubwo icyo twavuga ni uko nyine abantu burumva byari bikomeye uramutse wibye umuntu ukiba umuntu ufite n'igikomere cy'uko yabuze abantu be atari imana agufashe yakwica cyangwa se wibye umuntu n'ubundi ugendana mu mubiri we mu mutima we cyangwa mu maso ye amaraso y'umuntu yishe kuri uyu muntu wisha abantu akubwiye ngo yakwica buriya kukwica biroroshye kuko n'ubundi biganza bye niba bitarejejwe biba biriho amaraso aho rero nyine icyo gihe imana ikurinda nk'uko irinda abandi ibyo uvuga birumvikana nimba numvishije neza ubwo wabaye mu muhanda mbere ya jenoside yakorewe abatutsi nyuma uza kubivamo urakizwa apotre uyu munsi rero reka mbihuze wageze imageragere ariko wagerageje no kubona abagize uruhare muri jenoside yakorewe abatutsi 94 bafungiye hariya bafungiye burundu abemeye ibyaha abataremeye ibyaha wenda nimba ari abo wagerageje kuganira nabo bo wumvaga bahumeka iki hari abahumeka gusaba imbabazi hari abahumeka kuvuga ati twarahemutse twaracumuye bimeze bite urumva muri gereza buriya muri gereza abantu bose barareshya yego wajya kugufunga muri gereza warakoze jenoside warishe abantu imbaga waranayiteguye hari abateguye jenoside bari kuri burundu bafunzwe imyaka 29 hafunzwe 95 urumva bari kuzuza za 29 hariho n'abashobora kuba bujuje 30 bateguye jenoside bayikoze harimo abantu bagize
nkuko hari abafunzwe bakoze jenoside n'ababaye mu bitero n'abateguye basabye imbabazi bakemera ibyaha leta n'abanyamakuru bari hari aba bakoze ikabafungura n'abanyamakuru hari abantu b'ingeri zose muri gereza rero abanyuru bambaye umwenda umwe wa gereza umuryango n'umwe binjiriramo wakwinjira wibye telefone wakwinjira wishe umuntu wakwinjira akoze jenoside muri gereza abanyururu bose ni abanyururu abafungwa bose ni abafungwa kandi igikorwa cya RCS cyo uko mu nyito yabo babyita kugorora iyo ugorora umuntu muha inama ukamwereka ni makosa yakoze ukamubwira ibyo agomba guhindura n'ibyo agomba kureka ikiri muri ibyo bintu rero twavuga ni iki ntabwo dushobora kuba ngo abantu bose baragororotse nkanjye urumva nka pasiteri naganire n'abantu benshi cyane cyane ko nari nkeneye no kumenya icya mbere uri pasiteri bakwiyumvamo icya kabiri baraza ngo basengere ukababaza icya gatatu ugambirira no kubumva muri gereza rero harimo abantu bakize ingengabitekerezo akubwira ati jyewe nakoze jenoside nabyibonyemo nica abantu njya mu bitero mena amaraso y'abanyarwanda atari ku narakijijwe imana yarambabariye akaba atanahagarara no mu nteko y'ababi n'abavuga ibyo rwose akabagendera kure akaba ati imana izareba ko nihanywe nasabye imbabazi abo niciye abantu nsaba imbabazi leta igisigaye ndi ku bihano by'itegeko ariko ijuru ryarambohoye ndi umwana w'imana hari n'abandi rero banangiye hari n'abandi nyine hari n'abandi batemera ko ibyo byabaye batemera ko ibyo byabaye wumva unamurekuye kwica umuntu na aje yanica hari n'abandi nyine aba ari aho nyine yarangiritse muri gereza haba harimo abantu bafite umurongo mwiza bagororotse n'abandi wumva bangiritse bakumva bamurekuye no ntakubwira ko bamurekuye none se wenda tureke ku cya jenoside hari abantu muba mugendana wenda bamufunze bano bahayiti biba amabanki cyangwa se bano bantu b'abanyamugi bo muri gereza bitwa ngo ni ba master akubwiye ati gendi master ha urumva urwego yarihaye n'igarade mu kwiba mu kugurisha amazu y'abantu mu gukora akazi agafata nk'inzu nk'iyi twicaye imetaje y'umuntu agakora ibyangombwa byayo umuntu akava avuye diaspora akaza agahita amugurisha inzu atari iyiwe cyangwa ikibanza cyiwe abo barahari kubera ati gendi master ati gende nakoze umuti nabi ati navugusa umuti nabi ati ubu ngubu ubu buroko bw'imyaka itanu bampaye irindwi babyita ngo utwaka utu twaka turindwi bampaye ndadukora neza nturangize ati ningenda noneho nzavuguta umuti ati nzakora idiru noneho ifatika ngaruke hano noneho kuri konti yanjye mpasize nka miliyoni 500 neza umuntu ufunzwe muri gereza inshuro eshatu hari nk'uwo twaganiye ambwira ko urukiko rumukata inshuro 8 akatirwa n'urukiko asubirayo abo rero ni ba master yaje n'ubundi atekereza hari uwaje ageze Nyabugogo bamuha bibiliya ebyiri bamuha bibiliya n'undi amuha bibiliya atanu biriya tujye ujya gusenga ageze Nyabugogo bibiliya ebyiri bamuhaye arazigurisha buri cyuma ahita agitera umuntu amushikuza telefone ahita agaruka imagerage atanageze mu rugo ngo arebe umugore ibyo bibaho umuntu baramusohora hariya muntu baramufungura agasigira umuntu matora yiwe ataka akamatora kanjye kandi ndi usigare ukaryamaho n'amashuka yanjye ati ndasohotse ngiye gukora umuti nzagaruka hariya biraha hari n'abantu baba bati mana nunkura hagati y'ibi bikutukamfungura nzarya duke nyigame kare abo harimo nayo nzarya duke nyigame kare kuko ahantu ntabwo ari iwacu aha ntihankwiriye ntihambereye ntabwo ari iwacu ni nako rero hari umuntu ushobora kuba ufungiye jenoside wihanywa akubwira ati nabaye umwana w'imana yarasabye imbabazi yaravutse ubwa kabiri yarahindutse ukabibona anafite agahinda k'ibyamubayeho hari n'undi ukubwira ngo ubona yuko kuba yarisha abantu nta gahinda afite ntacyo bimutwaye kuba yarateguye jenoside nta gahinda afite
nubwo haje abantu bo muri ministeri y'ubutabera bashaka makuru kumujyana gutanga makuru ni ku ngufu ntashaka kuvuga araho yarabyakeye niba ari imyaka 25 bamfunge niba ari tarani nzayikora nishaka nzagweme hano n'ibyo urusengero ntiwamubwira kujya gusinga ni umurakari barimo nabo babarakari bateye Ni nayo mpamvu rero leta igiye gufungura ibanza gukora muri cya gihe perezida yatanze imbabazi cyangwa minisitiri w'ubutabera nawe hari imbabazi yemererwa guta hari abo yemererwa gufungura niyo mpamvu abanza kureba ngo uyu muntu tugiye kugarura muri sosiyete yarakize cyangwa ararwaye araza gukiza sosiyete cyangwa araza kuyanduza ibyo rero birahari hari umuntu nyine muruka bona yaranutse yari yakiriye hari nokubwira ati jewe iwacu na UPI yanje nizi santimetero bampaye ndaramo nahajyamye hateye akamatora kanje cyangwa ashashe ikiringiti cyanje ubuzima bwanje ni ubwa ntabwo nzajya kuri visite nta mama uzanjye murira nta mugore uzanjye murira nta mwana uzanjye murira ndi umuturage muri gereza kuko muri gereza babita abaturage umuntu wese bamwita umuturage serivisi ziratangwa bati mu kagari umurenge uba mwisibiye nibi mu kagara kanaka mu mudugudu uyu n'uyu mu murenge wa mageragere ikarita yawe ni iyi fishi yawe ni iyi akaranga mugororwa naka umwambaro wawe n'uyu akaba yari yakiriye mu mutima we harimo ubugome utamenya ariko anamureba mwanaganira gatoya ukumva ibyo asohora ni ingengabitekerezo ukumva ibyo asohora ni umujinya n'uburakari abo nabo rero barahari barahari iyo wowe wabwirizaga kubwiriza abantu bameze gutyo noneho by'umwihariko arimo uvuga ati ngiye nakoze jenoside kubwiriza ega buriya iyo ukijijwe neza uri pasiteri ntumenya bubwiriza ugiye kubwiriza ukavuga ati mpagaze imbere hano ndi kubwiriza uriya ni umujenosideri uriya yibye ihene uriya yibye igitoke uriya yatemye gereza uva hano wishe umuntu niba uvuye hano wishe umuntu ufite impano yo kuririmba urajya muri korari uririmbe nta ntoranwa ziba muri gereza bose barafunze ntuva hano mu gihugu wishe umuntu urajya muri gereza uririmbe niba uri pasitori warakoze amahano nuhagera urakomeza umurimo wawe w'ubupasiteri niba warakuyemo inda niba warataye umwana muri we si nuhagera ufite impano yo kudirija uradirija nta muntu uza kukureba rero ngo we waririmbira imana gute warisha umuntu cyangwa we waririmbira imana gute wararanguzaga urumogi ufite imodoka yuzuye urumogi ujya wahageze wakijijwe wavutse ubwa kabiri kuko imana ntirebera umuntu mu byaha yakoze nta bantu bigeze baza noneho kuko hano bavuga ati ndumva nshaka kuvuga umwe se ndumva nshaka kuvuga ibyaha njyewe no mu kibuga hari ikibuga kiberamo umupira kuva ku izamu rya mbere kugera kurindi nsohotse ngiye nca mu kibuga abantu bapfukama nacaga mu gihugu mu kibuga abantu bapfukama umuntu akaza agapfukama mu kibuga akato ati Imana imbabariye nishe umuntu sinabivuze nanze kubyemera na leta sinabyemeye ariko nsabye imbabazi Imana imbabariye nkamugira inama y'uko yandikira abo yahemukiye agasaba imbabazi nkamugira inama ko mu rubanza azavugisha ukuri najya kuburana kugira ngo azoroherezwe ibihano ibyo nibyo nirirwagamo no kuburira bwanjye niyo babaga batunze umurongo niyo nabwirizaga ubutumwa na ba bantu n'iyi mibatizo yajyaga twajyaga kubatiza nagiraga umunsi wo kwakira abantu kugira ngo abantu bagiye kubatizwa baturi ibyaha mbagira inama ku byaha bakoze aho uriho narabakiriye bishe abantu muri jenoside ati nakoze ibyaha naburanye ntemera ariko uvuze ubutumwa ndumva mpiye ndumva ngize ubwoba ndumva mbabajwe n'icyo nakoze imana imbabarire ati abantu bose ibintu by'imana nabipingaga sinigeze njya gusenga ati ariko nakubonye mu imana ati ndumva umutima ari no kurira amarira amanuka n'ibimyira ari umuntu w'umugabo akubwira ati imana imbabarire naricanye namenye amaraso ndihanywe imyaka ibaye 17 ifunzwe ntabwo nigeze mbyemera numvaga ntabyemera sinabyumvaga ukabona avugije induru akihana nakanguka mu gitondo numva umuntu arankomangiye ku ishuka yanjye akomanze ku ishuka ati ndaje nkabona yicaye iruhande rwanjye ati nje gusaba Imana imbabazi naraye ntasinziriye ibyo rero byarabaye nibwo buzima bwanjye bwo muri gereza mu mezi nahamaze
nibo nakiraga ariko kugira ngo abo bagire icyizere bemere kubohokera umutima wanjye kumbwira byose byatewe n'ibintu bibiri icya mbere nuko nababwiye ubutumwa butarimo amaranga mutima hari na bamwe mu nzego z'umutekano bamagaye barambwira ati ubutumwa uvuze muri iki kigo abavuga butumwa bose baje muri gereza bagize ubwoba ntibabuvuze kuko nge nahagaze imbere y'abantu ndabwira ngo amaraso mwamenywe azabakurikirana ntimutihane ibyo nta wivuga muri gereza amaraso mwamenywe azabakurikirana ntimutihane niba warisha umuntu ukabihakana ugahemuka ukabihakana ukigira umutagatifu nubwo waba uri umwere imbere y'Imana uranuka yumarasa azagukurikira naho uzajya hose ibyo narabivuze mbabwira yuko nibatihana bari mu bihano bya leta ahubwo ukeretse na gereza barimo ko ari n'umuriro uzatwika abanyabyaha iteka mu gihe batira ati amaraso mwamenye mu uwo ari we wese waba arisha abantu muri jenoside ukanga kwihana ukihindura umweru ukashaka ibimenyetso ukora ibigira gute urasabwa kwihana ugatanga n'amakuru ukava mu byaha ukabireka kugira ngo ube umwana w'Imana ndababwira ngo guhagarara mu makorari mugakora ubudiya ko nimuri abapagani mwarakoze ibyaha mwarisha abantu si nibyo gusa kuza hano ukavuga ngo urakorera Imana muri gereza uri umuvuga butumwa uraririmbukirirwa mu masengesho wari ibyo amafaranga y'umuntu ukayahisha iwawe mu rugo ukayasigira umugore ukayajyana kuri konti ahantu warangiza ukajya ucyatsa ngo urakora ibihanura umukristo ntimwaje gutembera mu rusengero ntabwo mwakijijwe niba mwarakijijwe musubize amafaranga mwibye musubize ibintu mwibye mwe kugongana n'inzego z'umutekano mwe kwirirwa mushaka ibimenya ubwo butumwa narabuvuze mu rwego rw'umutekano wakamamaga ati ibintu uri kuvuga narabivuze nyagero narabwirije igipangu kiranyanga kiranyanga birangira rero bose bankunze igipangu cyaranyanze bajya no kunteranya ku rwego rw'iperereza bambeshyira ibyo navuze kandi ntabivuze ahubwo abari mu gipangu abayobozi bajya kuvuga batahubwo uyu yongo ari kuvuga ibintu bitigeze bivuga bituma abantu bihana mwihana ibyaha mubireke nababwira nti wowe ibase watangiye ufunga ufite imyaka 18 umaze gufunga inshuro eshatu ubundi burasaba leta ngo igufungure igushyire ubwa mbere baragufungura urongera urabikora ubwa kabiri baragufungura urongera urabikora ubwa gatatu baragufungura urongera urabikora nababwira nti kandi mwebwe mumaze imyaka hano burya si buno ribu yarakamejeje mu gihugu niwiba telefone bazagufata bamwe mwatemaga abantu amaboko umva hari abagabo bangaje abana b'abasore bavuye kwiga bazi kurasa bazi umutekano bazi perereza niwiba telefone bakagufata utaranayigurisha ntikibuga si cya kindi mwebwe nta makuru mbafite mba amakuru rero nsize mu gihugu nimwihane kuko niba mufite izo ngeso nimunafungurwa muzahita mugaruka kuko muri gereza umuntu wese avuga ngo hazaba imbabazi za perezida bazaturekura nayo ni ntabwo perezida azabafungura mutarihana perezida azafungura abajura mujye kwiba mu gihugu azafungura abantu mwicanye mwarakoze ibyaha mwaranze kwihana abafungure ntahubwo azafungura abantu bakirijwe imana izaba muhishurira hanyuma bajye gukorera igihugu abantu rero bagira ubwoba mu rupangu batuma uvuga butumwa twari dukeneye n'uyu atinisha abantu n'uyu nge muri gereza baranangaburiraga mwana barangaburiraga umunyuru agahita afata ikarita njya akavuga ngo iki cyumweru ibiryo bigurwa kwa Nyirangarama nijye uzabikugurira kuva ku wa mbere kugera ku wa gatandatu kuko bafite amafaranga menshi ku mafishi yabo hari abanega bafunga akamuvuga afite ibipangu birindwi afite etaje afite uruganda barahari afite ibintu bitandukanye afite abana barindwi muri diaspora afite amafaranga agahita afata ikarita yongwa ati yongwe nzamugurira iyo uri umusitari aho ugeze hose inyenyeri iraka nibyo paka akavuga ati genza nzakugura ibiryo kuva ku wa mbere kugera ku wa gatandatu byiza bitetse birimo inyama n'agakoko gakaranze bakangurira nkajya bati wowe ibintu uri kuvuga nibyo twari dukeneye mu gipangu twari dukeneye ko abantu bazakavuga wanamvuga nabi nanatambuka kwa mureke yongwa atambuka uyu ni umukozi w'Imana usizwe amavuta ibyo avuga narabwirije mu kipangu cy'abagabo mvuga ibyaha abantu batihana kugeza ubwo banjyana no muri gereza y'abagore habamo ibintu bita guhengama usanga bafite uburyo batereta abagore kandi badafungiye hamwe mu bintu by'amarenga mbivuze ntiwabimenya
ibyo ndabisenya ndabikubita induri ravuga abantu barihana nahamagara bihana hakaza 300 hakaza 400 hakaza 500 bagapfukama bakihana mu gitondo ngashyiraho ingamba z'ababigisha umubatizo abantu bakihana bajya no kubatiza nkicara nkaya ni mubanze mwatura ibyaha munako bategewe nisha abantu nsubire hehe imageragere nta wifuriza undi kuhasubiza isiraha gusubiza na isiraha gusubiza ari cyumweru ukavuga ati urusengero njewe ntabwo ari cyo byiha leta yamenya leta ni ibihe imbaraga ibyo iby'Imana ubutumwa navuze imageragere izamfungure n'insinda imfungure ni ya cyangugu imfungure ni yo mu majyaruguru bampa uburenganzira ku cyumweru njye njya kubwiriza muri gereza giye bampaye uburenganzira bwo kujya kubwiriza mu magereza ushya nta n'ahandi nateranira ku cyumweru hano ubwiriza abantu 500 bakihana 400 bakemera ibyaha bakoze akakubwira ati giyewe sinzasubira kwiba sinzasubira kwicana inkota yanjye ndayimanitse eh nzakoresha amaboko yanjye abantu aho utagiye kuwabwiriza wabwirizane uzabimvugira uzabinsabire nge ndabivuga ntibabyumve abantu benshi baraje bakavuga ati iki cyana ragikoze nisha abantu hanahanaha ahubwo ndifuza ko najya kwerekana aba bantu nabashyize hari igice cy'abantu basohoka muri gereza bakajya gutanga ubuhamya babyemera turabona ku mbuga babyemera harimo n'abyigisha abandi nimwemere dusaba imbabazi ariko harimo n'abandi b'intagondwa hari abantu bari intagondwa nyine kandi n'ahantu hataba abatobyi n'ahantu hataba abantu bafite imyumvire nk'iyo ariko icyo dushobora kuvuga nuko ministeri y'ubutabera ndetse na minubumwe baracyafite urugendo runini rwo kwigisha abantu bari mu magereza yes, baracyafite urugendo runini kandi Imana iguhe umugisha n'abarimo n'abinangiye umutima Imana ibasange bagire icyo bakora berekane imibiri yabaze Jenoside yakorewe Abatutsi 94 ahiri iyo utekereje ko hari abantu banangiye imitima cyangwa se bakinangiye imitima ntiberekane aho bagiye bica abantu ngo babashyire uyu munsi tukaba dufite abantu bari ahantu navuga bandagaye badashyinguye mu cyubahiro hari ababishe banze kubivuga uwo ni wa mutima nyine wa kamere uwo ni wa mutima wa kamere umutima wa kamere ufite ubugome ntabwo tuzi uburyo wakira nta nubwo tuzi uburyo wavurwa ubundi iyo umwuka itoroshi hari agatabo k'umutima w'umuntu umwanditsi wakanditse yerekanye muri ako gatabo k'umutima uri mu ibyaha kaba wicaye mu intare wicaye mu impyisi wicaye mu ingurube wicaye mu inzoka wicaye mu musambi ibyo byose bifite icyo bisobanura mu buryo bw'umwuka itoroshi y'umwuka wera rero irashe mu mutima w'umwijima haracya twebwe dufite inshingano zo kubwiriza ubutumwa bwiza leta nayo ifite inshingano zo kwigisha abantu kugira ngo bemere ibyaha bakoze bamene nayo mabanga bahishe ariko bibiliya reka nsubise icyo kibazo nkoresheje bibiliya biravuga ngo nta cyahishwe na kimwe kitazagera gute kitazamenyekana ngo nibyo abantu bakoreye mu rwihisho bizashyirwa ku mugaragaro leta nayo izakubaza ati ko hashize imyaka 15 ko ari uri mu gihugu ko wigishijwe gutanga amakuru kuki utayatanze gutanga amakuru bigabanya igihano kwemera icyaha biruhura umutima kuko nubona ko hashize imyaka 30 umuntu wishe umuntu utarafungwa icyaha kitarahama nubwo yaba afite iduka agendera muri vewiti ahora yikanga abona imodoka akikanga agera ahora yikanga ubu muri iki cyumweru muri iyi minsi ijana yo aba yarataye umutwe yamaraso yaramutesheje umutwe ariko umuntu wishe abantu 50 akemera icyaha akaburana agafungwa yagera muri gereza akatura ibyaha agakizwa afite amahoro afite ntabwo amujyana muri famiye nta nubwo afungura urugi rwa gereza ariko afite amahoro yo mu mutima kuko wa wundi yaryamye abona cyacyaha yakoze undi yumva ko yakibabariwe akanahora nubwo batumunsi bazabimenya wa wundi akoze imyaka 25 cyangwa 20 ku gihano cye wa wundi azajya kugitangira wa munsi cyacyaha kizagira gute
kizamenyekana hari abantu rero ikindi hari abantu banga gutanga amakuru ngo batiteranye imyaka 30 irashize abanyamadini n'abanyamatorero nabo bagize uruhare muri genocide yakorewe abatutsi ariko nanone nabo banangira imitima yabo wabasaba iki nubwo utari muri icyo gihe ariko uyu munsi hariho kwemera ibyaha harimo gutangira amakuru kugiye abanyamadini bafunzwe baragize uruhare muri genocide yakorewe abatutsi mu mwaka w'1994 banze kuvuga ngo aba bantu biciwe aha nari inyobowe aha nari umubwiriza butumwa ahangaha hiciwe abantu ariko akanga kubivuga ega muri Matayo 7 abago ntugatunga gatotsi mu jisho rya mugenzi wawe utarakuramwe umugogo uri mu ryawe mbere yo kuba wihaye imana kubwira abantu kwiha imana we wihaye imana mbere yo kubwira abantu gukizwa we warakijijwe mbere yo kubwira abantu ngo nibatanga makuru we warayatanze hari ikintu cy'ambere nshobora kubwira umuntu ukora ibya wose ni uwa satani kuko icy'umwana w'imana yerekanwe ni ukumaraho imirimo yose ya satani je niyumvisha ko umunyedini mwiza ni ukuyobora abantu bakura mu isi y'umwijima mu kinyoma ubajyana mu kuri Yesu yavuze ngo nige nzira y'ukuri n'ubugingo nta uzajya kwa data ntamujyanye umushumba ni umuntu ukura abantu mu nzira y'ikinyoma abajyana mu nzira y'ukuri ukuri ariko bugingo umushumba ni umuntu uyobora abantu ababwira ati ni mumene amabanga y'ibyaha mwoye guhisha amabanga y'ibyaha ntabwo rero umushumba ufite umutima umurya kuko arongora intama ntabwo yayobora intama umushumba ufite umutima umurya kuko yiba ntabwo yayobora intama umushumba ufite umutima umurya kuko yakoze genocide ntabwo yayobora intama umushumba uza ahantu umututsi yashinguwe muri genocide yakorewe abatutsi akaba yarahishe ibyo bimenyetso nawe umutima uramurya ubu ntabwo ari umushumba hari aho bibiri ivuga mu byahishuwe ngo ubu udashyushye kandi ntubire ngiye kukura ukunira udukiye uwo nawe leta iri kumushakisha nk'uko ishakisha abandi n'Imana iri kumushakisha nk'uko ishakisha abanyabyaha nituvuga ibyo hari n'abakoze iyo genocide bayihaniwe bakura n'ibihano birarangira hari n'abakiri mu bihano kuko muri gereza hari abapasiteri bafungiye genocide bakora umurimo w'Imana mo bihanywe kandi banakorera Imana kabisa babwiriza abantu bagakizwa numva rero kugeza kuri izi saha kwanga gutanga amakuru ke ntabwo nabishyigikira ejo bundi mu kiganiro umuntu yarambajije ngo ese uramutse umenye umuntu ufite ingengabitekerezo wabigenza ute uri umukristo mugenzi wawe uri pasiteri umenye umukristo ufite ingengabitekerezo cyangwa se arabikwaturiye cyangwa se uramuhishuriwe cyangwa se muragendanye uyu mwumvise ko munyamakuru yambaje ngo wabibwira leta ikamufunga nti kabisa nibyo warumbajije ariko hari igisubizo gihari bibiri yitanga igisubizo mu bintu byari byo byose bibaba ngo mwene so nakora icyaha umuhugure umugambi wa leta cyana ministeri y'ubutabera na ribu n'ubugenza cyaha ntabwo ari ugufunga abantu bafite ingengabitekerezo sibyo emi hubwo umugambi ni ukwigisha abantu kureka ingengabitekerezo nkeka nta muyobozi yabaye ngo tuzafunga abantu bafite ingengabitekerezo ahubwo umuyobozi akwiye kujya aravuga ati ntidushaka ko abantu bafite ingengabitekerezo nimuyireke dore ibyo yakoze n'ibyo yangije kuko rero intego ya leta si ugufunga abafite ingengabitekerezo intego ya leta ni uko abantu bakira ingengabitekerezo icya mbere biri kutegeka yuko umuhugura muganiriza umubwira umwereka uti ubu buhutu bwawe ntawe uzabugurisha ubu bututsi bwawe ntawe uzabugurisha ibi byavangura by'amoko dore irangamuntu twese turi abanyarwanda
ibi bintu ntaho wabidepoza birica umutima wawe birangiza ubukristo bwawe birasenya society dore ingaruka z'ababikoze ukanamwibutsa yuko ibyo bintu birahanwa hari itegeko rihana abantu bafite ingengabitekerezo iyi gereza uri kwikururira ibi bintu uri kwigisha abana ibintu ufite uri umukristo ko wihanye inzoga ukihana itabi ukihana ibyaha akana ko wakaranduye intego ya pasteri ni ukubwira umuntu ngo akakarandure aho bibiliya rero ibera umuvugabutumwa mwiza agace ka kabiri karavuga ngo niyanga umuteze babiri batatu uhugura umuntu niyanga guhugurika umuteze babiri batatu babiri batatu rero bavuga ko ibanga ari rya babiri niba umuntu bigeze muri batatu naribu yabimenye baramufunga jyewe rero ntacyo mba nakoze icyo sabwa nakuganirije ndaguhugura bibiri yintegeka kubibwira abandi babiri batatu abo babiri batatu nanjye ndimo ribu yabimenye iyo rero ntiza kukubwira ngo turaguhindahinze byihane turakubwira ngo ingingo iyi n'iyi n'iyihanishwa icyaha iki n'iki yo mu ntamye n'icyaha cy'ingengabitekerezo cyangwa gufubya jenoside yakorewe abatutsi cyakugambanira igihugu n'ibi n'ibi cyakwibiba mu banyarwanda uhanishwa ingingo iyi n'iyi ukaba imfungwa ya ribu ribu ikagufunga iminsi itanu niyo yemererwa nyuma y'iminsi itanu ukaba imfungwa ya parike parike none hagati y'iminsi itarengeje irindwi nyuma y'iminsi irindwi bakagucira urubanza ukaba imfungwa cya minisiteri y'ubutabera bakakwambika iroze ukajya imageragera ugasanga bagutegura ibigori na litiro y'igikoma ubundi ukumva uko bimeze ikigo kirarinzwe ni kirekire ntabwo uzurira hari kamera zishinzwe umutekano hari abahungu nabo batorejwe kurinda no gufungwa hari n'amapingu bakwambika ibisohotse kuko wanze kumvira Imana ukanga kumvira leta ukanga kugendana n'abanyarwanda ku cyerekezo bagezeho ukubikamo ukubaka moko ukubaka ingengabitekerezo ukubaka guca ibi gucamwe ibica abanyarwanda ntubone imvune igihugu kivunise cyunga abanyarwanda baragutwara icyo gihe rero nyabarongo yicuyizaniye jyewe ntacyo bibiringaya ibyo nari nshinzwe nabikoze nicyo bibiri itegeka pasiteri nicyitegeka pasiteri weza tugana no ku musozo iyo urebye imyaka 30 ishize kuri wowe nka apotre nka yongwe nubuhe butumwa watanga kugira ngo none dusigasire ibi byose nubuhe butumwa watanga kugira ngo dusigasire ibi byose byagezweho kwibaka ku gihugu kwibaka ko budaheranwa mu bumwe n'ubwiyunge kwiyubaka kuvuga kwatura niki cyakorwa kugira ngo ibyo se icyamera umuntu ubasha gusigasira ibintu nuko abanza kumenya nibyo yahumbye ndumva cyumvikana ugomba kubanza kumenya ibyo wahumbye ningaruka ibyabaye byateje utabona ibyo wahumbye ntubone ningaruka jenoside yateje mu gihugu no ku banyarwanda ntabwo wasigasira ibikozwe mu myaka 30 icya mbere uravuga uti jenoside yabaye yaciyemo ibice abanyarwanda igihugu gitakaza abantu barenga miliyoni perezida akoresha imvugo nkunda cyane ngo igihugu kirapfa imana irakizura iyo ngaruka ya jenoside yatumye abanyarwanda bazerera mu bihugu bitandukanye byo ku isi ibyo byakagombye kukubabaza iyo ngaruka ya jenoside na n'ubu turacyafite abantu mu magereza icyo cyakagombye kukubabaza iyo ngaruka ya jenoside n'ubu turacyafite abantu basakuza mu gihugu barira bati twebwe twabuze n'abacu tubashyingure mu cyubahiro icyo cyakagombye kukubabaza iyo ngaruka ya jenoside n'ubu leta iracyahanganye no gucyura abanyarwanda bari hanze y'igihugu icyo cyakagombye kukubabaza nubu iyo ngaruka ya jenoside n'ubu leta iracyahanganye n'abashaka gutera igihugu no kugisenya ibyo rero nubibona uri umunyarwanda ukunda igihugu urababara urababara niba uri n'uwa mbere y'intambara uribuka wa mwana twakinanaga umupira ya generasiyo y'urubyiruko twanganaga iri hehe
ya generasiyo y'abagabo mwari muturanye na babagore iri hehe he nujya no kuri gereza urababara he kubera genocide yabaye he habaye ingaruka nyinshi mu gihugu zirimo n'amategeko aha nibyo byaha yabaye menshi ibyo byose ro nibikubabaza muri wa mubabaro ukareba hamwe twatangiye tuvuga uburyo igihugu cyari cyarahindutse ibihuru imihanda yarasenyutse ukareba Kigali irabagirana ukareba ubuyobozi bwegerejwe abaturage ukareba inama zibera mu Rwanda ukareba uko igihugu cyubatswe buri muntu wese yifuza kugikandagiramo no kukibamo Kigali yacu nziza urasigasira bya bikorwa uvuti umuntu watera umunyarwanda nange yaba nteye uwakwica umutekano w'igihugu nange yaba yishu wanje noneho tugere no kuri bya bindi by'amadini uko nukuntu abantu babanye mu itorero basenga buzurana abantu bakingirana abantu babana mu mahoro abantu bicarana umuntu ara ubu umuntu afite uburenganzira bwo kugenda kuva mu gitondo akavana akagera cyangwa ukazenguruka umujyi wose nawe ukubaje ngo kugenda saa cyenda za nijoro cyangwa saa munani ni uburenganzira bw'umuntu wagenda na moto wagenda n'amaguru nta muntu wakoza ngo uzane ibyangombwa uragenda nijoro siko bimeze ni ibyo byose uro kubisigasira nuko ubanza kuba ngo ugende umunyarwanda ukunda igihugu udakunda igihugu ntiwasigasira ibikorwa by'igihugu udakunda igihugu ugikunda ntiwagura imbunda zo kukirasa ugikunda ntiwabiba amacakubiri mu gihugu ugikunda ntiwakigambanira ya magambo amanitse mu isibo muri buri sibo muri buri mudugudu ibyo no gusigasira numara kugikunda ukabona ingorane yatewe na genocide yakorewe abatutsi ukatekereza zampfubyi zabapfakazi ukababara muri iki gihe cyo kwibuka cyane cyane kuko amakuru y'ibyabaye abari gucicikana ku mbuga nkoranyambaga mu itangazamakuru ku mateleviziyo abantu bafite ibikorwa byo kwibuka ibyo uraza kubyakira numara kubyakira uriyakira ibindi bikomere rero bigiye bitandukanye ntabwo biza ntabwo byakagombye gutuma wumva ko wasenye ibyagezweho kubisigasira rero ni ugukunda ubuyobozi kubisigasira ni ugukora ibikorwa byiza byo kuvugisha ukuri kubisigasira ni ukubahiriza amategeko kubisigasira ni ukuba umunyarwanda wo kubikunda no kubisengera kuko gihe bibiri integeka ukunda abayobozi b'igihugu kuva kuri perezida wa repubulika hanyuma bibiliya integeka gusengera inzego z'umutekano gusengera inzego z'ibanze kugandukira abami n'abatware ikanavuga ko nta buyobozi budashyirwaho n'Imana n'ubu rero n'Imana yabushyizeho niyo mpamvu ubwashyizweho n'Imana Imana irabukomeza niko bibiliya imbwira ni igiki wavuga ku ngabo zawo zari za RPF ngabo za RPF nubwo ntavuga ibikorwa birivugira ibikorwa biruta amagambo ntabwo iby'igisirikare mbizi neza ibyo bakoze kurokora abantu igihugu ko kimeze sha ega byose tubikesha uri ku ruhembe niko bavuga uri ku ruhembe hejuru byose tubikesha umugaba mukuru w'ikirenga yego byose tubikesha yuko umunyarwanda yabaye umunyarwanda nkeka ushatse kujya mu ngabo z'igihugu adepoze ibisabwa wumvise mu bisabwa rero nta gapapuro k'ubwoko kabamo reka icyo tukimushimire yego ingabo z'u Rwanda ni abasore bazi icyo bakora utazana ibyo ntibikunda ariko nigeze kuba ku 95 muri 95 96 harani washakaga kujya ugashaka kuguherekiza hari naho ari ku depoza umuntu akakubwira ati wowe ngireyo barakumva siko byari bimeze cyane hari ku umunyarwanda ushoboye igipolisi karimo umugipolisi umunyarwanda ushoboye igisirikare karimo umugisirikare
hari n'ibindi bakoze gucanga ingabo bafuye abavuye muri FDLR bakabasubiza mu gisirikare gushishikariza abasirikare abana b'u Rwanda bize kujya mu gisirikare cy'u Rwanda numva bavuga ko ari icyumwuga ndi muri gereza nabonaga polisi iri gucaho bashishikariza urubyiruko kujya mu gisirikare batagomba kuba ari umunyarwanda utarigeze ufungwa agomba kuba ari umunyarwanda ufite ubuhamya bwiza ufite icyemezo cy'indangagaciro agomba kuba yarasomye azicyongereza n'igifaransa afite aho yagejeje amashuri igisirikare cy'u Rwanda ntabwo kikijya mwinjije n'indindagine nabishwe n'urumogi n'itabi ni igisirikare kirimo abana barezwe nyine bazi icyo bakora ni nayo mpamvu rero utikosoye baragukosora bazi icyo bakora numva rero kandi kabisa aho bagejeje umutekano w'igihugu na polisi y'igihugu n'inzego zitandukanye ntacyo nakwirirwa mvuga hari abasi kukivuga banakibayemo ariko cyubahwe genda senga kandi ndashima Imana ku Rwanda atari igihugu wavogera uko wishakiye kubera inzego za gisirikare inzego z'umutekano ariko bajye bongeraho n'urwego rw'abanyamasengesho nubwo rwo rutagira iniforume nubwo rwo rutagira iniforume rutagira n'umushahara buri umusirikare ajya ku rugamba n'umupastori akajya mu masengesho abandi ba gitifu bajya kubwe bashyiraho amategeko bagacyara ingamba za ministeri za ministeri y'ubutegetsi bw'igihugu natwe tukashyiraho ingamba za ministeri w'ubutegetsi bw'ijuru umwuka aravuga ni mwezwe umwuka aravuga ni musengera igihugu umwuka aravuga ngo ni muwabarire umwuka aravuga ni mugire ibihe byo gusenga umwuka aravuga ni mwongere gusoma ijambo ry'Imana inzego rero zarubatswe n'inzego mu buryo bw'umwuka church itera imbere hubatswe insengero zikomeye mu myaka 30 ubutumwa bwiza bwarabwirijwe abanyarwanda bariyunze mu buryo butandukanye ingengabitekerezo turi kuyihashya umutekano twarawusengeye uraboneka mu by'ukuri turashimira Imana yewe eme turashima Imana turashimira buri muntu wese wagize uruhare mu guhagarika genocide yakorewe abatutsi mu mwaka w'1994 by'umwihariko buri muntu wese buri munyarwanda wese uyu munsi kuba ijisho rya mugenzi no kuba ijisho ry'igihugu biramureba haba mu rwego rwo rwose waba uri umuvuga butumwa waba uri abasirikare bo barabikora waba icyo ari cyo cyose igihugu nta kindi kigusaba ni ukukirinda no kurinda ibyagezweho apotre reka ngushimire shimire n'umuntu wese wakurikirana iki kiganiro nkomeza kubihanganisha twibuke twiyubaka.